ubundi umunyeshuri wese ugaragayeho amakosa haba hari amategeko ngengamikorere y'ishuri agena ibihano. Abangaba rero baritwaza yuko barangije bakumva yuko bakora ibyo bishakiye, ariko barirengagiza ko hari ibyangombwa batari bahabwa ku buryo n'ubundi bagikeneye kwegera ishuri. Icyo rero duteganya mu burezi ni uko tuzakurikirana aba bana tukamenya abo ari bo, hanyuma hakazateganywa n'ibihano bazahabwa. Umwaka ushize nabyo uko byabayeho ku banyeshuri biga muri TVET iherereye muri IPRC Kigali ndetse no mu Gatenga. Icyo gihe habayeho guhamagara ababyeyi baragawa ndetse hagenwa n'ibihano bagomba guhabwa harimo n'amande. Utabitanze akaba atagomba guhabwa seritifika n'uko baba bumva bararangije kwiga. Abangaba rero turakorana n'izindi nzego, buriya bariya nuko ari abagaragaye ko byageze muri social media, ariko raporo turi kubona nuko byagaragaye henshi ndetse na hano mu mujyi wa Kigali twarabibonye. No mu gihe twari turi gufasha abanyeshuri kujya gukora ibizamini, hari abari bafite imyitwarire itariyo. Icyo dukora turegeranya amakuru, tuzakorana n'ubuyobozi bw'ibigo ku buryo abo bana bazagenerwa ibihano, kubera ko ntabwo bari bava mu maboko y'uburezi nk'uko babyivugira. Ni n'abatoya barangiriye amashuri yisumbuye, ariko ntabwo kwiga birangirira hariya. Ngaho rero ngayo nguko dore ikiganiro tugiye kuganiraho ni icyo ngicyo cy'aba bana tuvuga tuti baciriwe. Abantu benshi bari kuvuga bati baciriwe urubanza, nkurwo wa munyamakuru mujya mwumva Cyuma Hassan ati yaciriwe urubanza ku mategeko. Bamwe bari kuvuga ati ni amategeko atabaho cyangwa se amategeko atubahirijwe neza cyangwa se habayeho kwegzagera. Bakunzi rero bacu, bakunzi b'urubuga rwacu, reka twongere tubasuhuze aho muri hose, kandi twongera kubabwira tuti mutangire uyu mwaka neza. Ngira ngo twabagejejeho ubushize ijambo risoza umwaka wa 2021 rininjira mu mwaka wa 2022. Babwira nti uyu mwaka hagombye kuba umwaka w'umuvuduko, l'année de vitesse, umuvuduko kuri byose. Ariko icyo turi guharanira ngira murakizi, turi guharanira demokarasi. Ni umuvuduko nyine mu guharanira demokarasi. Nta mpamvu rero kugira ngo tugende nk'utunyamasyo, tugende biguru ntege, tugende buri wese agenda yikinga yihisha. Ahubwo umukuru ufite, mukuri kwa ufite, mu byo utekereza mukuri, nyaboneka haguruka ubivuge, utitaye ngo biragenda gutya, ngo ndabe gutya, ngo ndaha. Oya, burya nongere mbabwire ngo nta uzapfa ngo nuko yaharaniye ukuri, nta nuzabaho ngo nuko yaharaniye ukuri, nta nuzabaho kwisi nk'igiti cyangwa se nk'amabuye cyangwa umusozi. Ahubwo ugomba kubaho mu kuri no guharanira ukuri no kugendera ku kuri nyako. Bakunze rero reka mbibutse gukora subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu. Ariko nongera kubasaba nti uyu mwaka mureka tuwutangire neza, kuko tuwutangire neza, tuwutangire neza. Tutangiranye rero no kugira ngo tuvuge ku iki kibazo, ni nacyo twavuga, nicyo tuvuga dutangiriyeho, kubera kubona tukibona nk'ikibazo cy'akarengane. Turacyita cy'akarengane mu buryo bugiye bunyuranye bushingiye ku makuru tugiye dufite. Ngira ngo hari igihe mwigeze kumva nanone mu myaka yashize abanyeshuri gufungwa byo byagiye biba mu buryo bugiye bunyuranye. Hari abavuze ngo banditse ko bati Kagame yarapfuye, babyandika ku kunoza ku bikuta no ku makayi n'ibiki. Abo baje gufungwa nyuma baza gufungurwa. Mbega abanyeshuri burya bagira ubukubaganyi bwinshi bugiye bunyuranye. Iki cyaha turacyita icyaha cyangwa turacyita gukubagana. Nabyo turi buze kugira gute, turi buze kugenda tubisesengura tunanabiganiraho. Bakunzi rero, mu mwaka ushize rero ngira ngo ntago tugaruka muri details ibintu byinshi ko byagiye bigenda, ariko byinshi twagiye tubireba. Ariko hajyaga ibintu byo kurasa umwaka, ngira ngo bikaba sinzi impamvu uriya mwaka batawurashe, niba warabashimishije simbizi. Ariko kurasa ikintu kugira ngo niho kukivuma ngo ntuzagaruka ukundi bitewe n'ibibi byabayemo, bityo tukanshena n'ibindi byiza bishoboka mw'icyo gihe. Bakunzi rero, icyo ngicyo nticyabayeho, ariko umwaka waranzwe n'agahonyoro gakomeye, waranzwe no kutihanganira kumva ibibazo by'abanyarwanda, kutumva ibitekerezo by'umuntu. Abantu benshi barafunzwe, ba Karasira barafunzwe, Damange, ba Rashidi,
benshi abanyamakuru barafungwa, bacyuma n'abandi bageraga muri rubanda bakabaha ijambo kugeza nubwo bagenda bakoresha amategeko atabaho. Ibyo byose ni ibintu twagiye tubona muri uriya mwaka. Tuvuga tuti nyaboneka mwaka hari ibyabaye, ibibi byabaye muri uriya mwaka ntabwo twifuza ko byagaruka. Twaricero turavuga tuti uyu mwaka ukwiye ku mwaka w'umuvuduko. Abanyarwanda, hari umuntu ufite intuza cano njya nkunda kubona ngo biza tubireba tugaceceka. Iyo uyirebye iriya cano iravuga ngo biza tubireba tugaceceka, kandi nyuma byaza tubireba tugaceceka, tukibwira yuko nicyo barabe bishatse kuvuga bitatureba. Urumva, turabireba tugaceceka, tukibwira ko bitatureba ariko biba bitureba. Tumenya ko bitureba iyo bigenze gute? Iyo byatugezeho ingaruka, iyo twatangiye kumva, twatangiye kujya ku munigo, ukumva ngo kuko bafunze Cyuma wowe uri umunyamakuru ngo nguriya ngo nuko ngo yagendeye agakora inkuru, ukumva uko bafunze Rashid ngo ko yavuze kuvuga. Mbabwira ikintu bita kuvuga. Ngenda ndamutse nyobora igihugu cyangwa se naho ntanga ibitekerezo bikagira, ntabwo nshobora gutanga igitekerezo cyo gufunga umuntu wavuze. Umuntu wavuze ngomba kumwubaha kandi nkamwumva, nkumva ikintu yavuze. Cyakora se umuntu wavuze ati mufate imihoro nawe yagiye imbere, cyangwa se wavuze ati mufate imbunda mwica abantu ubwoko bunubu cyangwa igice kiniki murimbure cyangwa mugire gute, umuntu wavuze ati mwangize musenye mugire gute muhombye, umuntu wavuze ati muhagurukire kwiba no kugira gute, aricyo yavuze. Ariko umuntu uvuga ati ibibazo ibi n'ibi bikwiriye gukemuka mu buryo bwiza, bakiriye kubaho ibiganiro ibi n'ibi, ubu afite umutima mwiza. Umuntu araza avuga ibyamubayeho nka Karasira Aimable, nahuye n'ibibazo ibi n'ibi, ibibazo bishingiye ku mateka n'iki, kuvuga nkuvune ceceka ntukavuge, kandi avuga ibintu byamubayeho. Niba ari wowe kuvuga kuko ari wowe ari kuvuga ati Nyankuruzi ya Nyankwiga ni wowe, wakwira ahubwo kuba umuti we kamubwira uti nyaboneka byarabaye ariko mbabarira kuko nyine kubera impamvu wa ABCDF, ariko ubu mukijije nawe wikijije, ubu ukijije umutima we nawe wikijije cya gikomere. Rega burya umuntu ugira nabi nawe afite ibikomere agendana, kubera ko ibibi byose byanze bikunze byirukanka inyuma y'umuntu, n'umuzigo umuntu abahetse. Njya mbabwira ngo batwikoreje urusyo n'ingasire, ariko bibagirwa ko natwe batwikoreye. Ni ukuvuga ko baratwikoreye, banikora rwa rusyo n'ingasire batwikoreje. Ibyo ngibyo uzabibona hehe? Towutar hari igihe kizagera ukabibona uko bimeze. Uriya mwaka rero mbabwire ngo ubunebwe bwagiye bubamo, ububwa bwagiye bubamo, cyane cyane ku bantu baharanira impinduka, ku bantu duharanira impinduka, ibyo bintu byarakwiriye kurangira. Ubundi ngiye muri principe zanjye ukuntu ibintu mbibona, mu rugamba nubwo abantu baba bari kumwe mu rugamba, ntabwo biba bivuze ko bose baba bari kumwe. Hari ababa bigaragara ko bari kumwe ko wa 100%. Ibyo ngibyo uko biba ari byo biba bigaragara, hari uburyo bwinshi baba bugaragara ko bari kumwe, ariko ntago abantu bose bari kumwe mu rugamba ariko baba bari kumwe. Vomiyeka bari kugendana, abe babiri, abe batatu, abe bane, aho kugendana n'abantu 1000, mugenda mutegana imitego, mugenda mugira gute, mwagendana muri abantu batatu, muzarengerana mu buryo bwose, muhuje imitima, aho kugira ngo muzagendane n'abantu buri wese afite umutima umwe, urareba gutya undi urareba gutya undi urareba gutya. Umwe muri kugenda muvuga muti ngende guharanira ko habaho impinduka muri demokarasi, habaho impinduka izagira abanyarwanda akamaro, undi yibereye mu mpinduka nzagera ningera ahangange nzabakandamiza n'aba turi kumwe nzabavunira umuheto kugira ngo nzamuke. Undi muragendana target y'amafaranga muri kumwe, undi muragendana target yo kuvuga ukira n'igiswa ntago kigeze kiga n'ibiki agenda gucunaguza gutuka. Abantu bakagombye kugenda ari equipe iri strong, bahuje imitima, bahuje ibitekerezo. Ya politiki yo kuvuga ngo muri politiki ngo nta mwanzi ubaho, ngo habaho ngo habaho inyungu. Reka mbabwire politiki, njya mbwira abantu mushatse twayivuma. Politiki ivuga ngo nta mwanzi wo muri politiki ngo ni inyungu, ni politiki yo kwa shitani. Muri politiki mbabwiza ukuri nubwo muvuga nta mwanzi uhoraho, umwanzi muri politiki ahoraho, kuko adahoraho ntabwo twaturi mu ibi bibazo byose. Noeze kwicarana n'umuntu ngo nukubera inyungu, nta rukundo, ibyo byo bimaze iki? Ko ibintu byose burya bizamukira ku rukundo. Urukundo ro tuba tuvuga n'urukundo rwo gukunda
umunyarwanda wari wese ntabwo ushobora kuba udakundana n'umuntu muri kumwe uzabashe gukunda buvuga uzashobasha kuyobora ni kwa kundi uzajyaho kabiba kabagira gute. Okay, ako nakari gaciye muri mu byagiye bihita muri uyu mwaka ushize twagombye guharanira, ariko nongere mbabwire nongere nanabibutse ko ni umwaka wabaye nubwo habayemo ibibi byinshi cyane, ariko twageze ku bintu byiza byinshi. Twarengeye abantu bafunze, uwabigizemo uruhare wese agire gutya yiha ikiganza yikore mu ntoki, kandi Imana aho yakuye agemurira umuntu ufunze yongere hamusubirize NM4. N'uwafashije umuntu nanjye n'uwamfashije, kuko ntabwo navuga ko nabaye uriya mwaka nta muntu arimwe abangiriye impuhwe rwose, baravuga bati nawe rwose turagukunda, turabizi kumeze, nta kazi nta biki n'ibiki byose turagufashije nawe mu buryo kugira ngo ubuzima bukomeze. Abo bantu rwose Imana yongere ibahe umugisha kandi bakomeze muri byose, kandi nizere ko uyu mwaka noneho ibintu bizarushaho kugenda neza no gutengamara muri rwa rukundo mufite no muri bwa bumwe. Mbashimira cyane rwose abagerageje, nanagaya cyane abantu bagenda bipfundika bihisha bagira gute rwose. Nyaboneka mumenye ko biraza mubireba mugaceceka, ariko ejo muzabibona. Simbi bifurije abanyarwanda ngira ngo muri kubibona hirya no hino ku isi, muricara ejo ukabura bikugezeho, ariko ntabwo dukwiriye kwicara umunyarwanda wari wese. Njyambwira umunyarwanda, iyo mvuga umunyarwanda mvuga ukandamijwe n'ukandamiza, kuko urakandamiza umuntu none ejo bizagenda bite, hari icyo uzashiduka nawe. Kuko Imana iravuga ngo nkura hasi ngashyira hejuru. Abari ku butegetsi hari igihe tutari tuzi ko banabugeraho, twirwa tubitiye iki n'ibiki n'ibiki, tuvuga ngo barya imisigati n'ibiki, impungure mu mifuka. Ubu ngubu nibo bicarana none bakavuga bati bariya ni imigegera n'ibiki byose nta kintu bakora. Ariko reka mbabwire ngo ikintu cyose kiba kubera Imana ibivuga iti hari impamvu ndi gukora iki n'iki, hari impamvu iki kiri kuba. Ushobora kubikora kugira ngo umenye ubwenge, ariko wicare none utekereze uti si uyu muntu ndi kuvuga ngo agombe kugendera kuko yavuze ni umurwayi wo mu mutwe, koko barafinda n'umurwayi, umuryango umeze gutya, abandi n'abandi. Reka twitarukire icyo ngicyo ni cyari giciyemo. Nongere babwire nti mukomeze mudukurikire uyu mwaka, mutube hafi. Dufite ibiganiro byiza byinshi cyane tugomba kubagezaho, tugomba kuganira n'abanyarwanda muri rusange, ariko tubabwira tuti umunyarwanda hari hose ku isi tumuhaye ikaze kandi tumuhaye ijambo kuri YouTube yacu Ukuri Ganza. Ukuri ni gutsinde kandi ukuri ni kurambe. Twiyizere rero ko aba banyeshuri 6 bo mu karere bo muri Ngororero bafunzwe, ngira ngo bari bamaze hafi amezi 5, ariko se mwumvise ikintu gitangaje ubu ngubu, se bwa ni igitangaza. Twahise twibuka dukoma agatima ku rubanza rwuriya munyamakuru cy'umaro yetse kuba mwarwumvise umucamanza we yanukira akajya gukoresha n'itegeko ritaba, ariko nahantu ngende gukora ubusesenguzi nkurikije imiterere y'abana muri internet cyangwa muri segonderi. N'abana tubita abana, harimo abatari ngo bakageza 18. Turi mu mategeko babitwa abana. Dutekereza imiterere y'abana bo muntu bahuriye ahantu hamwe. Noneho tunanarebe ibyo bakoze ni icyaha kubera izihe mpamvu. Ni icyaha kibi cyaha ryari, ni ryari icyaha kibi cyaha. Ese muri gereza ikintu dukeneye cyangwa se tubona gikwiye nuko amagereza yakuzura abanyarwanda. Ni ihe business iri mu gufunga abantu benshi. 2010 dufungwa wasangaga hafi bavuga ko muri 70% ari abakoze ibyaha bya genocide, nuvuga ngo babitaga aba genocideri. Nubwo harimo abaga byagaragaraga babibitirira barafunzwe mu buryo butari bo ngo twagiye tubivuga babarenganya, ariko reka kuko ari cyo babaga bafungiye bavuga ko abenshi abarengara mu watsi y'abantu bafunze ari aba genocideri. Noneho abandi bake bakaba les droits communs. Noneho fata imyaka 20 n'ingahe 27 FPR igeze ku butegetsi, hari abantu bafunzwe guhera icyo gihe. Bishatse kuvuga ngo iki, haba higiye cyo kwirega ngo abantu bakemera icyaha, abantu barataha, abayireze bakemera icyaha, ubu bari hanze baratenga amaye bameze neza. Hari abanze kwirega bavuga bati nta kintu twakwirega, bagafungwa bavuga bati nta cyaha twigeze dukora. Hari nabireze nabi, hari nabarezwe ibyaha bya viole bo batigeze batari bemerewe ibyo ngibyo. Abo rero iyo urebye imyaka yabo bagiye babakatira hagati y'imyaka 25 n'iki, harimo abagiye bataha banarangije iyo myaka. Bishatse kuvuga yuko uyu munsi
ukoze statistique neza niba ntibeshye RCS ishobora kuzaza ikatuvuguruza yake tubwira ushobora gusanga abantu baregwa ibyaha bya genocide ubu ngo bari bakeya par raporo y'abantu baregwa ibyaha twita ko ari le droit commun. Ni ukuvuga ngo habagaho kwitwaza ngo impamvu u Rwanda rufunza abantu benshi ngo nuko habaho ibyaha ndengakamere bya genocide, ngo abanyarwanda bisha abandi niyo mpamvu ubona benshi bafunze nta handi bari kujya nk'abicanyi. None ubu ngubu umubare munini uri kugenda urushaho kwiyongera uruta babandi baregwa ibyaha bya genocide w'ibyaha bya droit commun. Turareba rero ibi byaha by'abanyeshuri ni ibyaha ko byakagombye kubakatira iriya myaka mu magereza twita mu Rwanda atagira icyarya, mu magereza yo mu Rwanda abana bajyamo ngo bakirwa bafirawuna kubera babuze icyo barya. Gufirawuna ngira ngo twagiye tubisobanura gusambanya abana tubyite no kugahato bikunda kubamo kubera ko ikintu kibagahato kubera ko umuntu yabona ko nta yandi mahitamo kubera ubuzima. Ibyo bibaho turabizi kandi n'abavamo bose bagenda babivuga. Iki gihe aba bana n'abana bo kujyanwa mu magereza. None reka hari wavuze hari nigeze kubona kuri commentaire agaruka kuri bya bindi ngo by'urutare rwa Kamegeri. Aravuga ati urutare rwa Kamegeri ngo ni umugabo witaga Kamegeri, ngo niba ngo hari umuntu wari wakoze ikosa umwami arahahamagara ati hamagara Kamegeri n'abandi mbega n'abanyarwanda ati uyu muntu akwiriye iriye kosa. Niba baravuga ati no kumuca ubugabo bwe mukagira. Noneho abantu wese agenda avuga igihano kugera kuri Kamegeri ati reka rero mbabwire mucane rero ya rutare rutukure nimurangiza murumushyireho. Mwamara byumva rero ati cyakoze mbabwiza ukuri icyo gihano ko kirakwiye muhite mubikora nk'uko Kamegeri abisabye mubikore. Epui bamaze kubikora bahamagara Kamegeri, mwami ati mufate Kamegeri mumushyire kuri ya rutare. Kamegeri ati mumbabarire. Oya jya kuri ya rutare. Kwa rutare baraterura Kamegeri barumushyiraho. Kubera iki? Mwami yararebye ati umuntu w'umugome umeze gutya ntakwiriye kuba mu Banyarwanda. Burya ikintu utifuriza abana bawe, ikintu utifuriza ntago wakagombye kukifuriza umwana wundi. Ampesa ari umwana nawe ntiwagombye no kukifuriza undi muntu. Mu by'ukuri kino gifungo tubyita urabona ko ari igifungo gikabije. Igifungo gishingiye ku byaha bibiri ngo gusenya inyubako ngo no kwangiza ibintu by'undi. Ariko ikintu gitangaje ko twagiye tubikurikira, reka tubanze dusome neza dukurikire akantu ku kandi, dukurikire ibi bintu uko bihagaze, noneho turaza kumenya ese mu by'ukuri biravugwaho gute. Hano ni mu Rwanda abanyeshuri ngo bangije ibikoresho basoje ikizamini cya leta bakatiwe gufunga imyaka 5. Urumva ni inkuru yanditswe ku itariki 31. Noneho urukiko rw'ibanze ni mu rukiko rw'ibanze rwa Ngororero ngira ngo bahari nyine ni muri Ngororero hariya ni mu Burasigari mu ntara y'Uburengerazuba karere ka Ngororero. Urukiko rw'ibanze rwa Ngororero rwakatiye abanyeshuri 6 gufungwa imyaka 5 no gutanga ihazabu ya miliyoni 5 buri umwe nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo konona inyubako ubwo bari barangije ibizamini bya leta. Ni inkuru yavuzwe cyane muri Nyakanga uyu mwaka ubwo abanyeshuri basozaga amashuri yisumbuye maze bagakora ibintu byinshi birimo guca imyenda, biganaga amakayi n'ibindi bikoresho by'ishuri. Byabaye nk'ibifata indi ntera kuri Escom Rucano TVA School mu murenge wa Hindiro mu karere ka Ngororero ubwo abanyeshuri bakoraga igisa nk'imyigaragambyo kuwa 4 tariki ya 29 Nyakanga 2021 bagatwika ibitanda by'ishuri, bamena ibirahure, banasenya uruzitiro rwaho bararaga bishimira gusa ko bashoje ibizamini bya leta. Ibintu bakoze
bitewe n'ibyiyumviro by'ibyishimo. Twumvise ibi bintu uru rutonde rw'ibintu ubyumvise uko iki kinyamakuru cyabyanditse, gutwika ibitanda, gusenya uruzitiro n'ibiki, wasanga ko ari nk'ibintu koko bihambaye birebire cyane kuko byaba byarakozwe. Ariko si ibyo bintu nta gaciro k'amafaranga ngahe. Ngo n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo aje gutangaza ko rwataye muri yombi abanyeshuri batanu, nubwo byaje kugaragara ko mu rubanza haburana abanyeshuri 6. Abatawe muri yombi icyo gihe bakekwaho kugira uruhare muri ibyo bikorwa barimo 2 bafite imyaka 21, uwa 25, 18 n'uw'imyaka 20. Bivuga ko ari we watanze ikibiriti. Ariko rero nubwo hano banditse imyaka, hari abandi bari kuvuga ngo abo bana ngo ntago bagejeje ku iyo myaka ngo kurikije imyirondoro yabo. Hano rero naje kubyumva none ku kinyamakuru cyano bavuga ko hari umwe ahubwo w'imyaka 18, abandi bari munsi y'imyaka 10 n'ingahe. Ibi bintu bibaye atari byo ku buryo banadiskitagaho bakavuga bati ese abo bana ko umwirondoro wabo ugaragara ku myaka yabo ari mikeya, kubera iki bajyanwe aho abana badafungirwa bakajyanwa mu bakuru? 18 mu 20, 25, 20. Ariko nanone iyo urebye hano usanga 25, 21 ntago byumvikana. Bari bakurikiranyweho ibyaha 2 byo gusenya cyangwa konona inyubako ku bushake utari nyirayo, n'icyaha cyo konona cyangwa kwangiza icyundi. Kuri uyu wa 30 Ukuboza nibwo bakatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Ngororero, bahanishwa igifungo cy'imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga miliyoni 5 kuri buri umwe muri aba bana 6. Igihano cy'amategeko hana, igitabo cy'amategeko hana giteganya ko umuntu wese usenya cyangwa wonona kubw'inabi ku buryo ubwo ari bwo bwose inyubako yose cyangwa se igice kimwe cyayo, inzu, iteme, urugomero, uruhombo rw'amazi n'inzira yarwo, inzira ya gari ya moshi cyangwa se ibikoresho ibyo ari byo byose by'itumanaho cyangwa iby'ingufu y'amashanyarazi, amariba cyangwa izindi nyubako zose bitari ibye abakoze icyaha. Mwongeye kucyumva iki kintu, igitabo cy'amategeko hana ibyaha, igitabo cy'amategeko hana ibyaha mu Rwanda giteganya ko umuntu wari wese usenya wonona kubw'inabi ku buryo ubwo ari bwo bwose inyubako yose cyangwa igice kimwe cyayo. Hano rero kuko bashyizemo ibitanda, numva ko none ibitanda, ese ibitanda ntabwo ari inyubako kamemo. Ntabwo rero wavuga ngo yononye igitanda ngo cyite inyubako, kuko iri tegeko rihana umuntu wasenye inyubako. Ntago ni destruction d'inimezo cyangwa se destruction d'objet, ntago bivuga gusenya intuza. Igitanda cyo nikirimo, inzira ya gari ya moshi n'ibindi byose bavuga ibigomba kuhanirwa no gusenya cyase konona icyundi. Iyo abigambiriye n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5. Urumva rero ko umucamanza ibintu yakoze yegizajeye. Ibi bihano kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarengeje imyaka 5, ihazabu ya miliyoni 3 ariko itarengeje miliyoni 5. Ariko byose bihano yagiye afata au maximum, yirebeye amande y'imyaka 5 nako ya miliyoni 5, anareba igihano cy'imyaka 5 ku bantu baburanaga bati twarabikoze, banemera bati ibi ngiyi twarabikoze, bemera n'icyaha. Amprise ni ubwa mbere bakoze icyaha. Umva ahubwo uyu mucamanza urebye neza, sinzi ubushishozi yaba yakoranye cyangwa se iki, ariko ntago bibaho umuntu ukoze icyaha bwa mbere yuko hanishwa igihano kiruta ibindi muri ibyo ngibyo byateganyijwe. Ubundi iyo muri bya bindi mu kwemera icyaha hazamo kwemera icyaha, mu kwemera icyaha cyangwa se bareba umuntu n'ubwa mbere arezwe, cyo ni cyambere. N'ubwa mbere akoze icyaha cyane, n'ubwa mbere katiwe n'urukiko, cyo ni cyambere. Icya kabiri habaho gusubika ibihano, hakabaho kubikuraho, hakabaho kubigabanya. Ntabwo umuntu ashobora kuba agiye afashwe ku cyaha bwa mbere ngo ahanishwe ibihano bingana gutya. Ibi ngibi rwose tujya tubibona, twabibonye ni ministre we ndumva ari mu ministeri y'uburezi, naho ni ku byaha bya ruswa. Ninde muraza kumunyibutsa
ko yafashwe ku cyaha bya ruswa, niba ari ruswa niba ari iki, kubera iki atafunzwe ahubwo bikageraho ubwo banamusubikira ibihano kandi ari icyaha yakoze nk'umuntu wari uhagarariye abangaba. Ese niba minisitiri cyangwa se umuntu ukomeye gutyo muri ashobora gukora icyaha kirenze ibindi mu gihugu kitanasaza agasubikirwa ibihano, ariko umwana agafakatirwa imyaka 5 n'aya manda angana gutya kuko yakubaganye? Titi imagine ubutabera turi kureba ahangaha, ubutabera bureba abantu, bureba umuntu mu cyubahiro cy'iki kuko bakamuha icyubahiro akwiye, undi bakamukanira kandi ari umwana agombye kuba ari kwigishwa. None basaba ko inzego nkuru z'igihugu zabaha imbabazi. Byongeye ngo bari bumvi hano nari nirukanze cyane miliyoni 5 ariko atarenze ngiye. Bamwe mu babyeyi bavuze ko batari biteguye ibi bihano kubera ko biremereye cyane. Byongeye ngo bari bumvikanye n'ubuyobozi bw'ikigo bishyura ibyangijwe ndetse ngo ibyagaragajwe byose sabana babo babyangije, ariko nabyo bemera kubyishyura. Basaba ko inzego nkuru z'igihugu zabaha imbabazi bakabasha gukomeza amasomo cyane ko ari abana. Ngaho namwe mu byumve iki kintu muracyumvise. Mwumvise ministre uriya mutegarugori twahereyeho kuri video ya mbere tugitangira avuga ati abo bantu tuzagenda twobuserive neza tureba baribo. Tureba baribo yarebye niba bararebye baribo ko bakabona bakwibi kara kantu ntago ndakumva neza. Tureba baribo noneho turebe kuko hari amategeko ngenga mikorere y'ikigo, hari amategeko mu kigo agenga ikigo uko kiba gikoze. Ubundi mu kigo hari amategeko agenga discipline n'ibiki. Hano iyo urebye ikigo cyarareze daboro, ninde wari ufite inyungu mu iki kirego? Umuntu wari ufite inyungu wa mbere ni ikigo, kuko cyagombaga kurega ibyangijwe, ibyabaye kikaregera ubugenzacyaha, cyarangiza kikanaregera n'indishyi z'ibyakozwe, sibyo? None rero cyamara kuregera indishyi, urubanza rukaba rwakwakirwa. Ariko hano icyo mvuga ngo habaye mu kwegizagera. Tugarutse nanone ku iyo video twatangiriyeho, uriya mutegarugori niba ari ministre niba ari iki, aravuga ati ntago ari hariya honyine byabaye ahantu henshi. Agenda avuga za IPRC hehe mu bigo ibi n'ibi ati byagenze gutya na gutya, byagenze gutya na gutya. Ariko muri makeya mu by'ukuri aho handi yagiye avuga nta hantu twigeze twumva ngo habayeho ikurikirana ryabo bakoze ibyo ngibyo. Ahubwo aba bana 6 mu ngororero nibo bagiye kwitunarikaho, baragenda babakatira ibihano bisumba ibindi. Abana bakoze ibyaha bwa mbere, abana bakirangiza segonderi, abana banakoze icyaha nta intention méchante. Buri hari ushobora kugaragaza ubugome bwo gukora icyaha muri ibi ngibi, cyane cyane ko banivugira ngo babikoze kubera kwishima, ngo bishimiye ko barangije kugira gute, barangije kwiga, barishimye. Ibi ngibi rero ni ibintu bikunda kuba mu bana cyane, babwiza ukuri. Umucamanza wakase iki gihano, uramutse agiyiwe ukamuhamagara, wasanga no hari umwana afite wamunaniye. Natwe ari igihe tugira abana cyangwa se abaturanyi cyangwa iki bagakora ibikorwa birenze, akaza ndetse akanangiza ikintu kireba, ariko kubera ko uri umubyeyi ukamushyira ari ukamwicaza uti ibi bintu ntago ari byo, ndetse ukafata n'intoza n'inkoni ukaba wamukubita ku kibuno. Ntuzongere gukora ibi ngibi, ntago ari byo, ibintu wakoze wahemutse. Ntago rero kuvuga ngo gufunga kandi uzi ingaruka zo gufunga ntago ari wo muti w'ikibazo. Icyambere, intambwe ya mbere yari yamaze kuba, nuko ababyeyi bagiye bakegerana n'ikigo bakaganira. Muri kwa kuganira ikigo mu bubyeyi bw'ikigo, ntabwo ikigo kigeze kijya gutanga ikirego, ahubwo bwararebye bati ibintu byangijwe murabyishyura. Ngaho reba nawe ureba amafaranga 47,000 y'amafaranga y'u Rwanda, ni 47,000 isimagane na 70. Murebe ukuntu ibintu byahenze, sima irahenda, ibitanda birahenda,
ntabwo ushobora kubona igitanda cyo mu bihumbi 40 ntibishoboka. Ampurisi kiri abanyeshuri bararaho, urengo n'urwo ruzitiro ngo nizo madirishya bangije. None ibyo bangije barabibaze basanga ari agaciro k'amafaranga 47,000. Ubundi ibyo bintu ni ibiki? Rwose reka dushyire ibintu hasi, buri wese azane komanteri ye abiganireho. Ibintu by'ibihumbi 47 ni ibiki? Ikiro cya sima kigura amafaranga angahe? Ugiye kugura ku biro ntikigura amafaranga 300. Ugiye kugura agafuka ka sima ntikagura amafaranga mu 11,000. Reba hana agafuka ka sima gakoze. None igitanda cyangijwe nibura ku buryo hatagurwa igitanda cyose, kuko hagurwa igitanda cyose ntabwo 47,000 byagura igitanda, cyagura mu 2,47. Reba urwo ruzitiro bavuga ngo rwasenywe. Nkurikije rero agaciro k'amafaranga ababyeyi bumvikanyeho n'ubuyobozi bw'ikigo, ngiye mpita nafirima ko nta n'ibintu bikabije byo kwegizajera cyangwa se byo kurenza ku buryo bavuga batabana barasenye. Ushobora kumva ngo warasenye ngo renverser tout en partie, nikiri itegeko rivuga gusenya byose cyangwa se igice, ahubwo habaho ibintu byo kwegizajera. Reka mbibutsa akantu 2010 nk'ibyaha cyo gusenya inyubako, mbibutse ko nanjye nakirezwe nanakiburanyaho cyane. Umucamanza hanga harirengagiza ukuntu byagenze, mbereka ko n'aba bana ibingibi baho bishobora kubabaho. Ababyeyi nabo baravuga bati twariyemeje tunanariha n'ibyo abo bana batasenye. Ntago basenye byose, hari ibyari bisanzwe bisenywe bitasenywe n'abana, ariko twarabirihe. Ngaho imagine kuba abana barasenye bavuga ko basenye, noneho ababyeyi bakagenda bakariha n'ibyo bo batasenye, ariko bakemera bati bigaragara ko ari nk'utuntu twabaye kubera se twatuntu two gukubagana. Bira tushobora kubyita ibyaha byo gukubagana, ariko nanone wanareba gukubagana, umuntu akubagana ariko atari mu byishimo cyangwa se abona ariko bimeze, ariko gukubagana ntago bivuze yuko umuntu aba yarafite umugambi wo gukora ibyo ngibyo, kuko yabikoze mu byishimo. N'icyo wasanga wenda ni nk'idirishya ryagize kwa kundi guhirikana byose bishima undi akagwa ku wundi. Ibyo byo byaragaragaye, yati bashwanyagura amakayi n'ibiki n'imyenda n'ibiki, bari kuvuga ati turishimye tubonye turangije irishya. No kubera iki? Kubera ko wenda babonaga ariko bumva batekereza muri bo. Turaza kubigarukaho. Ariko warebye 40 na bingahe bishyuye ababyeyi bakanishyurira n'ibyo abana babo batasenye, ukabona ko harimo quelque chose qui cloche. Simbizi neza, ukurikiye neza bari abana wamenya aba bana ni bande n'ababande n'ibiki kugira ngo aba bana bitunariko mu buryo bumeze gutya na gutya. Kuko iyo biza kuba ari ibintu birenze cyangwa se birenze, ikigo nacyo cyari kugira uruhare mu kuvuga ruti aba bana nacyo kikaba kikarega. Numvise n'abatanga bamwe ngo niba bari ngo babiri ngo mu rubanza. Ibyo bintu namwe mu byumvi rwose, tujye tureba ibintu tubigute, turebe ibi bintu bihatse iki, birungura iki gihugu, bimariye iki gihugu. Abana 6 bagiye gufungwa ngo barasenye byose. Nicyo nindi kubabwira rero. Ubwo icyo gihe nari nibereye muri biro di parti yacu Nyamirambo, nice ndi gukora. Umuntu wadukodeshaga mbona araje atuguyeho arinjira. Nari ndi kumwe n'abandi rero, ariko nabonaga ko ari trikari n'isiri bari gukoresha. Mbona aje akubita abantu bari barimo. N'umwara bita Mansur Hussein, ntago namwibagirwa, ucururiza mu mujyi. Araza arakubita, agira ibiki, arakubita kugeza ubwo hari umwana umwe wari umusore wari uko twari turi muri etage, yarabonye ukuntu amukubise, yari afite n'imbaraga, arababara. Yaragiye aterura wa mwarabu, aramuterura neza, aramupeza, agiye kumunaga muri etage hasi ngo amukubita hasi agatwe. Narasimbutse aho narindi, bamumubitaho urugi, numvise bari kugundagura n'aba aterura. Ninjye yagiye mfata wa mwarabu Mansur Hussein, ndakurura, undi atireka nkubite hasi. Ntoya ndamuzana, no yawikora ibyo ngibyo. Nundi ndagenda mwegezeho ko banyubahaga nyine nk'umuyobozi wabo. Ninanyi icyo gihe wari uhari, baranyubaha. Umwarabu ndavuga ntoya ntireka kurwana n'abantu. Aba bantu n'abarwana shyaka baje kureba uko ibintu bimeze by'ishyaka. Hari abajemo hano kubera impamvu zigiye zinyuranye,
uraza ukubita abantu gute kugeza ubwo mujya gutera nk'ubyo bagukumanura ahangaha urabona ko utari uduteje ibyago twese ari ababigizemo uruhare n'abatabigizemo uruhare. Niba hari ikibazo wagize wagombye kuza kukibaza ubuyobozi byagenze bite uza ukubita kubera ko rero umwana abona yese ahamuka bero bari bagiye kumunaga haze yarazi ko aje ari umuntu w'umunyacyubahiro ufite amafaranga n'ibiki hasanga abana bimera kuri bari bamurabyivu ariko nyine ndatabara ubwo ubuzima bwe narabutabaye rwose byari byarangiye rero bite ubwo twagiye tubona ko polisi irahasesekaye ku bwinshi tubona ibintu bihinduye isura biba byinshi ngewe byananiye n'ubwoba nese ibi bintu bigenze bite. Naragiye nicarira mu cyumba ndihisha ndikingira ndakinga maze gukinga rero ubwo ngubwo baraza Mansura ati abafata babandi bari aho ngaho ahita babwira ati hano harimo undi muntu baraza baramwe ati soka cyo genda riba abantu baje nta gahunda dufitanye ukuntu baje bakubita abantu n'ibiki ibi bintu na mahoro akoba nyine nikabura mu burya nikajya kabura mu kimuntu nigumye munuza babazanye umuti w'urusenda baransibura kugira ngo nsoke n'indi miti bakubita mu kumba nari ndimo ariko ndafika nibi bintu ndabona mageza no bankubita urusenda ubwo bazanye ishoka niba ari ishoka niba ari ipiki Mansura ati mu rwase abaho uburenganzira bwo kwasa urugi rw'iyo nzu kandi twarayikodeshaga twishyura ubukode urugi barakubita bararwasa neza bararwasa bansangamo bankuramo icyo gihe umwe atangira kunkubita ndamwibuka rwose aza atangira nkubita yigize umuhatari cyane yakumbudaga kutugendaho no kutwirataho cyane nyuma nubwo nawe twayaje kudusanga muri gereza ku bindi byahango bya ruswa undi yahita agiye kumubita urushyi rundi undi amurufatira hejuru basa n'abarwanye burya njye mbababwira ntimugatinye burya ikurengera ikorera no mu baba baguhohotera ariko mu baba baje abo ngabo bose umwe yarantabaye rwose ndamureba Imana imuhe imigisha aho ari. Ubwo byarangiye bite baradufashe batangira badushinja ibi byaba ngo violation du domicile ni kuvuga ngo no kujya mu nyubako y'abandi domicile ni yande ni biro byacu baturega violation du domicile baje gusanga bongera kuvuga destruction des biens no gusenya inyubako baza no kuturega ngo kwigomeka cyo kwigomeka cyaje gufata ngo ngewe kwigomeka banamanisha itegeko rirenze nk'abigometse n'abantu benshi bafite intwaro no gusenya inyubako bashingira ku kintu babwire ngo ibi bintu abacamanza bagenda bafata ibintu wagira ngo hari barimo iyo hajemo akantu umuntu arabibona mbabwire bashingiye ngo ya mafoto bafoto yari bo bahisenyeye urumva ananditseho ngo dore ngo twagize ubwoba yuko ashobora kwiyahuriramo tujya kumukuramo ya foto umucamanza akayizana akabari yandegesha ngo dore ngo hanga ngo nahasenye kandi n'ubwabo abagenza cya biyandikiyeho yuko ari bo bahisenyeye. Ikindi ngo twakuyemo ngo silendre kugira ngo dushyire mwindi kuko yari yapfuye. Nibyo Gashabana yari umwunganizi wanjye yaburanya turabiburana ngo bagiye no gushingira baravuga ngo kuva yiyemera ko bakuyemo ngo iyo silendre ngo bigaragara ngo ko yasenye ngo inyubako ngo kandi itegeko rivuga ngo gusenya igice cyangwa byose. Ese silendre ni igice cy'inzu ibaze gufungira umuntu imyaka 3 ngo yari gusimbuza silendre nayo yapfuye kugira ngo urugi rukore neza ngo umwarabu ngo yumvise ngo bari guhondagura ngo araza ngo asanga ngo bari gusimbuza n'ibiki byose ngo ibyo ngibyo bakabishingiraho dore igihano cyatumye umuntu ngo arya imyaka 3. Ikindi ngo no kwigomera ngo twigometse ku butegetsi ibintu nk'ibyo ngibyo bidafatika ariko ko nigometse ndumwe nabwo cyari igihano cyahanishwaga amezi atarenze ngahe atarenze nka niba ari 5 niba arangahe ariko nacyo baragenda bakita ngo kwigomeka en general mu ngingo zigenda zivuga kwigomeka ufite intwaro muri abantu benshi n'ibiki kujya babona ku buryo bankwikira n'abari abana rero bira ntibitangaje ko byababaho. Buriya rero mu mategeko mpanabyaha y'u Rwanda cyangwa se mu mategeko y'u Rwanda aye yose abacamanza b'u Rwanda bakunda gukora amakosa bakora nuko
ntago bakoresha itegeko ryo kugera kuri bya bimenyetso mbega bagomba gushakisha ibimenyetso bitabashije kugerwaho n'ababuranyi bombi. Barabitegetswe, nta nubwo ari ukugira gute, ari ukuvuga ngo ashobora, ni itegeko. Uriya mucamanza yo gufata kiriya gihano yageze Cyril Rotera, yageze ku kibuga neza ngo arebe aho icyaha cyabereye. Icyo ni ikintu cyakwigombye kwibazwaho. Niba ababyeyi bavuga bati twakagombye twishyuye n'ibyo tutakagombye kwishyura, s'il te plaît, kugira ngo amahoro ahinde, twishyura amafaranga 40 na binga. Ibaza ariko 40, umucamanza nawe yaza ko ari umuntu wacishije mu gaciro, akagenda akareba ibyo bintu byabaye, akareba agasanga na hantu h'ibihumbi 40 na binga. Uko ndi kuhareba uzi amafaranga 40, umufunda akorera ngahe? Uzi ko umufunda akora amafaranga 10,000, ubwo 30 nibyo biba bisigaye. Bari udukoresho tundi, udukoresho tw'amafaranga 30,000 n'uduki. N'uduki seriri igura 8,000. Itafari ry'impunyu rigura amafaranga 50. 50. Amatafari 10 ni 500, 105. Aho hantu hasenyutse hishyurwa amafaranga 40, nibyo bijya gufunga abana bangana kuriya imyaka 5. Nibyo bijya kwishyura miliyoni 5 z'amande. None biriya ni itegeko rikomeza rivuga ngo ahanishwa igihano iki n'iki cyo gufungwa cyangwa amande, ngo cyangwa kimwe muri ibi bihano. Ntanarebe nibura ngo avuga ati cyangwa se kimwe muri ibi bihano, ahubwo ati babakanyage kandi babakanyagire ku myaka iri hejuru. Reka twongere tubishimangire, twongere tubisubiremo. Umuntu ukoze icyaha bwa mbere, polisi anasaba n'imbabazi kuko basaga imbabazi tukubara twarakosheje, ntabwo umuhanisha igihano kiri kuri ya rwego, kuko amategeko igenya yerukira ushobora kugabanyamo 1/2, bashobora kuba insubika bihano, bishobora kugenda gute, ariko byibura ubu mweretse yuko ibyo yakoze wenda atari byo, nibaho ko byari icyaha. Ariko bitavuze ngo uwari wese ufunzwe ugize gute no kurunda muri gereza no kurunda muri gereza. Hari igihe tujya twicara tukabona ibintu byo gufunga byo kuza abantu muri gereza bisa na hari ibintu bifatwa wagira ngo ni business. Ni business yo kugira ngo abantu babone akazi. Kuko niba babona abacunga gereza, abagerefiye n'abaki bose baramutse bagize babuza abantu amagereza abuza abantu imirimo yabo yahagarika, mbona ni nko creating imirimo. Mbona barera bata, ariko ntako bagombye gushakira imirimo mu buryo butari bwo. Nongere mbisubiremo, abana ibintu bangiza mu rugo ni byinshi cyane cyane. N'umugabo mu rugo cyangwa umugore mu rugo, hari igihe baza abana arakaranya, ari ukurakaranya ukabona banamenaguye ibyo mu rugo, ukabona banamenaguye televiziyo cyangwa se ibindi n'ibindi binarengeje ibyo ngibyo. Hari ibyaha rero dushobora kwita ibyaha bije bitiwe, unanarebye n'abiriya byo nongere mbivuge, biraba ushyize muri cadre general. Yego icyo ntemera, hari ukwishima wenda ibintu bikarenza, bishimiye ko barangije amashuri, gushanyura amakayi, gushanyira uniforme, kwiyangiriza ibyabo kuri kiriya kintu. Hari abantu bavuzeho ko batibira ibintu ko ntabwo ari byo. Nanjye ko ntabwo mbibona ko ari ibintu ari byo. Nanjye uri umwana wanjye ugataha nkakubaza amakayi ari hehe, ukayabura ngo wayaciye kuko warangije kwiga. Uniforme iri he? Nayiciye kuko narangije kwiga. Aho haba hajemo ubwenge bukeya wo kutibuka yuko cyangwa se kutivuga ati aka uniforme ndarangije, nshobora no kugaha umuntu ubumukene nasize ku ishuri akajya kambara, kuko kugaho ugiye gutangira niba byemera kubera ko babategeka kugura indi. Aya makayi nshobora kuzajya nyasubiramo, buriya gucika ikera twebwe byari bibujijwe, akayo warakabikaga n'ubu dukayi nagiye nigiraho, keretse wowe nk'ako banyibye twinshi mba ndufite, kuko ari igihe nongera nkareba n'aka kantu gafite akamaro kanaka nkongera nkakiyibutsa. Bakunze rero urubuga rwacu kuri Ganza, ntabwo icyo ngicyo twakibashimiye, nta nuko twari kukibashimira kuko biyangirije ubwabo,
bangije ibikoresho byabo nabyo ntabwo twavuga ko byari ibintu byiza, ariko bitavuze ko ari sakirirego kuko n'ubundi abenshi amakayi bigiyeho ntabwo bayafite, bajya no kuri internet bakagira, ahubwo babitewe n'ibyishimo birenze byo kuvuga bati turarangije, abahirikanyeho abagize gute, wasanga hari uwishimye bagasimbuka bimwe byabo by'ubuzazi n'iki, cyangwa se nakantu kaba kari mu bana, burya abantu uzaba rero hose abayirukanka bafite imbaraga zirenze, yumva ati ndirambo ndiki nakubita abantu miliyoni n'iki, ariko ni ibitekerezo bye. Undagayira kundi kuntu ugasanga agwiriye nk'idirishya riraguye. Biriya rero kira kibazo cyabari abana ntabwo cyagomba gukemurwa na gereza, kuko n'ubundi ntabwo bari kubikora guhora babikora. Kira kibazo cyabari abana icyambere, niba bitari bishimije ko abana baca amakaye cyangwa banangiza ibyo, abana bagomba kubahamagara nka kuriya ababyeyi bumvikanye n'ikigo, bakagira gute bakishyura ikigo, ibibazo bikarangirira aho ngaho, ibibazo byari kuba birangiriye aho ngaho. Uswati babona ari ibintu birenze cyangwa se byababaje abantu bitewe n'abantu uburyo byababaje, hakabaho nk'uduhano duto dushobora gufatirwa abana, ariko atari ibihano birengeje byo kujya kuzuza abantu mu magereza, kuko ntabwo gereza ari igisubizo cy'ibibazo dufite. Ntabwo gereza ari igisubizo cy'urugamba turi kurwana. Ahubwo gufunga bariya bana ni ukubica fois. Pierre Damien ati muri gereza murafunga abantu, mwamara gufunga abantu bakageramo bakigiramo ibindi birenze, nk'uko yagiye abivuga ati numvise bimeze gutya na gutya, bageramo ahubwo bagatekereza. Abana bazagera muri gereza batekereze, babone n'ibindi bahure n'abandi babaganiriza akarengane bagiye bahura nabo ahubwo banarebe bati ese ko minisitiri yavuze ati hari abandi bakoze nk'ibi tukaba dufunzwe, bazagiramo babonye abantu bafungiye ruswa, bagiye barya ruswa nk'abo ngabo bari hejuru mu rwego rw'igihugu, bakagabanirizwa ibihano mpaka binasubitswe ntibafungwe. Bibaza ati icyaha kitanasaza, noneho umuntu agabanyirizwa ibihano kuri ya rwego binasubikwe, maze twebwe twakoze icyaha cyo gukubagana, twakubaganye ibyo n'ibyaha byo gukubagana kw'abana, ariko tutarita gukubagana kubera ko habayeho kwa kwishima kurenze, noneho birabarenga. Hari igihe umuntu yishima uzi ko hari n'igihe umuntu ashobora kwishima ukabona aranapfuye, mujya mubimenya, cyangwa akanasimbuka kubera ko yumva afite imbaraga. Uzarebe hari igihe ushobora kubona ikintu utari witeze, ukumva ko ushobora no gusimbuka metero 1000 ntugire icyuba. Banyarwanda n'abanyarwandakazi bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza, ntabwo twavuga ko kira gifungo kidushimishije nkuko n'ababyeyi babo bitabashimishije. Twabigereranyije na biriya bintu uriya mucamanza rwose yongera asubiremo, niba ari umuntu wabyaye ufite urubyaro cyangwa se wabanye n'abandi bantu, arebe nta kintu abana be bangiza mu rugo cyangwa n'icyo bangije, ese abahana gute? Ese birongera bariya abana bagomba kugera hanze, bakina gisohoka hanze birangiye, biya niba no kumenya ko bigeze banabikora, suko zazunze ubuzima bukabakanyaga bukabakubita, bwamara kubakubita bakabura akazi bakabashomeri bakagira gute, bahita babona ibintu ari ibisanzwe. Buriya bari bishimiye ko barangije, ari abenshi iyo barangije bahita bumva tugiye kubi n'ibi turishimye, tuvuye ku ntebe y'ishuri n'ibiki. Ariko biriya rwose twongera tubisubiremo, ntabwo ari ibintu bikwiye, ntabwo ari ibintu bikwiye. Ubutabera buri kugenda bugaragaza ibintu byo kurenza rwose sinzi konsinya bafite yo kuvuga ati dufunga abantu, niba ari umubare mwinshi sinzi, nibyo twongera tukavuga tuti amakosa arongeye, repetition y'amakosa. Biriya uriya munyamakuru ati tumukatiye igifungo kitanabaho, cy'imyaka itabaho. Ni n'abana bakagombye kwiga kugira gute? Nibyo duhora twibaza. Muri Rwanda umuntu umwe arank'urumogi, yank'urumogi agafungwa, akajyanwa kwa Kabuga cyangwa akajyanwa mu bigo ngororamuco, undi yarunywa akajyanwa muri gereza agafungwa imyaka 25. Umuntu umwe arasenya cyangwa se akiba cyangwa akagira gute, bati uyu ni umujura, hari uraswa, hari ujyanwa muri gereza akatirwa, hari n'ujyanwa mu kigo ngororamuco. Ibihano bigenda bitangwa ubundi hakurikijwe iki? Nanjye naberetse mu rugo baje bagasenyagura bakagira gute, abo byagenze gute se? Hari wigeze wumva ntibasenye mu buryo bunagaragara asabwo bw'ubugome, bwo kwica, bwo kugira nabi,
mwigeze mwumva suite y'ibyo bintu ko bafata ngo umuntu yasinze cyangwa ngo yangije amategeko ya covid nicyo gasaba bamushyize ku karubanda? Mwigeze mwumva aho ngaho hari naho banavuga ati kwa Mwizerwa hatewe abantu bakora ibi nibi hako mwagiye mureka rwose tujye tureka ibi burya ngo findi rutwa na Sararoga turibi ati tugomba kureba abo bana bari bo, tugomba kumenya abo bana bari bo, abo bana n'ubundi ni bande abo bana ubundi ni bande ati hari n'abandi bakoze ibindi nk'ibyo, abo bandi bakoze nkabyo bari hehe kuki ari bariya byagenze kuriya? Amategeko rero tujye turebe se ubugome bwakozwe muri ubugome bumeze gute, abana bari bafite ku gahunda nubwo babyita ngo ni gisa n'imyigaragambyo, ariko byase n'imyigaragambyo ubwo no kugira bazamuye amarangamutima mu buryo burenze, bo babona ko ari ibintu bibarenze, barishima bagira gute, ariko uduhano bagombaga no kubima diplome zabo bati muzazifata ari uko mwagize gute, mwaje kwishyura by'ikigo. Babona ari ibintu birenze kuko bakiri bato, bagomba kubabwira ati ntazo turi bubahe kubera impamvu izi nizi mu gihe runaka, bakabaha uduhano dushobora no kwereka abandi yuko ibyo ngibyo ko bidakwiye, ndetse no kubigisha bigahoraho, ndetse niyo nyigisho ikagibaho no mu mashuri. Ariko gufunga nongene mabwire ko harimo riske kugeramo kabaho nabi, kugeramo abana kubera kubaho nabi bakiroha muri wa muco w'uburayi urimo mu magereza yo ku Firawuna n'ibindi, kugeramo mu magereza bakasangamwe akarengane n'ubundi gasanzwe karimo abo bana bakabameme konta kurushaho n'ibindi, gufunga n'imiryango. Tugaruke ku icyo kintu cy'amande ariyo turi kuganiraho ku musozo. Ubundi ari amande bayaciye abana cyangwa bayaciye umuryango $5,000 kuri buri muntu $5,000 ubundi muri Rwanda, uretse ibintu byo uriya mucamanza wamubwira ngo guciye $5,000 z'amande, ntekereza ko nawe hari igihe atazibona. Uhembwa ngaye kugira uzagere kuri $5,000 kugira ngo uzihite uzica umwana. Ubundi se ujya kuzica uwo mwana watekereje ko azazikura hehe? Azazikura yazazibona ryari? 5 miliyoni z'amande azazikura hehe? Bizagenda bite? Ibi bintu rero wari wese hari na kimwe mw'ibyo bihano, ariko yabifashe byose ati mugomba kubikora, muzishyura amande munakore n'iyi myaka ntaye wumve. Niho kuyaca ababyeyi, abana bafite 8 hari umugabane bafite. Ubundi no kuvuga ngo ari amafaranga abana niho kubaca umutwe, kuko abana buriya umutungo bafite muri bo bafite umutungo w'umutwe wabo, niwo mutungo buriya bafite, niho bari bateze bati no umutwe wacu no tuzakoresha tukabona ikizadufasha mu buzima. Buriya kubafunga rero niho kubaca umutwe no kubaca amande niho kubaca umutwe, ntago ahubwo bavuga ngo baciye amande kubera ko ntacyo bafite bazatanga. Ampolisi bari banamaze no kubishyura ibyo ngibyo byanarangiye. Nicyo rero amande rero nabyo ni ikintu cyose buri wese yahagombye kwibazaho, ukibaza ubu butabera bukora gute. Abana barakubagana igihe cyose, kandi nongere mbabwire ngo umwana burya umwana igihe cyose akireberwa ni wabo. Twirengagize nka by'abazungu bavuga bati ko yagize imyaka iyi ngo yakuze ngo ni mukuru. Yera mu Rwanda umwana ukiri wawe wese akora amakosa wabo bakamuhana bakagira gute, ariko se nta cyuma yateranye, ntawe yije, ntawe yavishije amaraso, nta yagize gute ngo yakoze ibirenze. Twagiye twumva abantu bagiye twumva ngo bimwe niba bavuze bakavuga noneho umugenzuzi w'imari ya leta akerekana uburyo imari ya leta yagiye inyerera, akerekana n'abantu twumvise bya rukarara n'ibiki byose za ngomero za rukarara. Ariko se mu by'ukuri tuvugishije ukuri abo ngabo bose uwafunzwe ninde kandi bagize gute? Bahungabanyije umudendezo w'igihugu, batwaye iby'igihugu byose byagombye kurengera abanyarwanda benshi, ariko ntawe uvugwa. Ninde? Bariya bana mubashakishe nimurangiza ubutabera kuri bose. Bakunzi rero b'urubuga rwacu kuri Ganza, turi kugana ku musozo, kandi tuganye ku musozo rwose. Inshuti z'akadasohoka ndababwiye nti urubuga rwacu
ari rwo rubuga rwanyu. Ntugasaze. Uyu mwaka rwose mureke dukore cyane, aho uzi kubona akarengane ukabona, twandikire nimero iri hano igaragara, twandikire utubwire uti ibi n'ibi. Ni kuri gahunda yanjye bwite, ngiye rwose nifata initiative cyane cyane kuri kiriya kintu cyabaye kuri bere y'abana. Ndavuga nti icyo ntabwo gikwiye, n'uwari wese ari uko akibona, ariko ntabwo ruriya rubanza cyangwa se biriya ntabwo ruriya naruca kuriya. Ntabwo naruca kuriya kuko biriya bintu ni ibintu twavuga se birenze ukwemera. Birenze ukwemera. Hari uburyo ugomba guhana umuntu, ntabwo guhana aricyo gisubizo cyo gufunga. Ntabwo gufunga aricyo gisubizo kigomba kubera abanyarwanda bose. Amagereza aruzuye, amagereza arimo ubucucike, amagereza ari nk'ahantu badata. Hasi ubundi reka tunanabivuge, tunavuga ibintu dusubira ibindi. Muzumve iyo umwaka ugiye kurangira, ibindi bumva ngo twababariye ngo imfunga ngo 5,000, ariko u Rwanda ruragira imfunga 10,000. Niba bitarageze mu ijana, sinzi igihugu kingana gutya gifite miliyoni 11, none ugasanga 100 birafunze. Kimwe cya 10 nako ni ubwo miliyoni imwe cyaba ari kimwe cya 10, kimwe cya no kuvuga ni kimwe cya 10 cya miliyoni. Umva abanyarwanda bose bafunze. Gufunga ni ikihe gisubizo kiri mu gufunga? Niye business iri mu gufunga? Ni ibiki mu gihe abantu bagumye mbabwire ngo hari ibyaha abantu bakwiriye kwicara bakanagana? Tuvuge wenda nk'urugero, umuntu ni umukristo wenda w'umureji, yo n'urugero, yatunganye n'umugore we n'iki, batwaye umugabo bagiye kumufunga, bagiye kumukatira. Mu gihe ikibazo bagombye kukiganira no mu muryango wa Regio Maria cyangwa bakarisomatike, cyangwa bakavuga bati padiri cyangwa masera genda ureba ari abantu, ibintu bigakorwa ari uko byananiranye mu mashyi no mu midiho. Ibyo bintu urabyumva ukuntu biba bimeze. Bakunzi rero, barakunze b'urubuga rwacu kuri Ganza, ntako umuntu aba atagize, ntako umuntu aba atarebye, ariko Mana ube hafi utabare isi yacu. Tuganiye ku musozo rero, Imana ibarinde kandi umubyeyi Bikira Mariya ababe hafi, akomeze abajye imbere, abaragire kandi adusabire kubamwemera, kubemerezo zo gusaba ibyo gusaba kwe cyangwa se kuturengera kwe mu buryo bugiye bunyuranye. Bakunze rero, uyu mwaka uzatubera umwaka mwiza, uzatubera umwaka muzima, uzatubera umwaka wo kuvuduka muri byose, ariko byiza, cyane cyane mu guharanira impinduka y'umuvuduko, sibyo? Maze twese tuzishime kandi tunezerwe. Okay. Mubasha kaguhubasha nyagasani,
Amen.